Ikaze mwese kuri uyu muyoboro Rugigana Kiyonga Official. Mwese abakoze subscribe, like, share, comment, Imana igikomeza kubakubira inshuro nyinshi. Uyu munsi ngiye kubagezaho umwandiko ugira uti: "Impyisi izira ubusambo bwayo." Kuko iyo tujya ni habi. Kera kose impyisi yaziranaga n'abantu, aho inyuze bakayiha induru ngo bihehe yateye. Umunsi umwe ijya ibwami kubaza icyo izira. Igezeyo iravunyisha, umwami ati: "Iryo shyano se rije hano rite?" Kandi arongera ati: "Nimuyinjize numve ibyo ivuga." Impyisi igeze imbere y'umwami irapfukama, ikoma yombi, ibwira umwami iti: "Gahorana Imana, mwami w'u Rwanda, ni wowe nyiri iki gihugu. Ingabo zawe ziranzira, aho unyuze hose zimpa induru, none ndagira ngo umbarize icyo nzira." Umwami arayisubiza ati: "Numva ngo uzira ubusambo bwawe, ngo amatungo magufi yose warayamaze mu gihugu." Impyisi iti: "Nyagasani, urwo ni urubwa rwa rubanda." Umwami arayisubiza ati: "Niba bakubeshyera, ngiye kukugerageza mbyibonere." Nuko umwami ategeka ko bayihambira mu ruhanga umurizo w'intama ukivirirana amaraso, maze ejo bundi uzagaruke hano ngarukaniye icyo gisembesembe, nzakubwire icyo rubanda ikuziza. Nuko impyisi bayambika igisembesembe ku ruhanga, isezera umwami irataha. Igitirimuka aho itangira kumva amaraso y'igisembesembe ayimanuka ku zuru no mu kanwa, nuko itangira kugenda iyamiraza. Bitinze iricara, irigata cya gisembesembe. Ibyo kurigata birangiye iti: "Ntacyo nkera, ndabizi urubwa rwa rubanda nta kizarubuza." Nuko cya gisembe iritonda, irakirya, irakimara. Imaze kurya icyo gisembesembe yumva gusubira ibwami birangiye, yiyemeza kwishakira ubundi buzima. Impyisi yaratekereje iti: "Abantu dupfa ko ndya amatungo yabo, none kuva ubu ngiye kureka kurya inyama, nige kurya ibitunga abantu. Nimbimenya ubwo ntacyo nzaba ngipfa n'abantu, ntibazongera kumbona ngo bakome induru." Ikuvira aho rero iragenda, ifata isuka, ihinga umurima w'uburo. Bumaze kwera irabugesa, irabusya, ifu yabwo iwuvugamo umutsima. Nuko irarya, itamiye isanga umutsima usa nk'urimo umusenyi. Igize ngo imire birayinanira, irawucira iti: "Iyi ndyo y'abantu irananiye." Bukeye ijya mu isambu gusoroma utuboga, yibwira iti: "Utuboga turoroshye, ntitunanira kutumira nk'umutsima w'uburo." Nuko iragenda, irasoroma, irateka, irarya. Za mboga zikigera mu nda zirayitumbisha, ziyicamo, zirayihita. Impyisi ibibonye iti: "N'ubundi nirenganyaga, akaboga k'inyama niko kangwa neza." Ikimara kuvuga ibyo yigira inama yo gusuhuka ishaka icyayitunga. Impyisi iragenda, igera i Bumbogo, ihura n'umushumba w'inyambo z'umwami, iramubwira iti: "Niriwe ubusa, nje kukwihambaho, ntituri bukiranuke." Umushumba ati: "Niba ushaka ibyo urya, ngwino nkwereke aho biri, naho jyewe nushaka kunsagarira turarwana dukizwe na mbuga." Umushumba ayijya imbere no mu mpinga y'umusozi, ayereka umubande uteraniyemo amahene menshi. Nuko impyisi irasutama iti: "Kariya gasekurume ndagakaraba nkagira itama rimwe, naho kariya kabuguma nkikuze." Igiye kumva yumva induru iravuze ngo: "Dore bihehe bihekura ababyeyi yaduteye!" Abahinzi bari mu mirima. Bafata amasuka n'imihini, baza biruka barayica. Nuko impyisi buri ityo icyayikiza ibwami no muri rubanda, izize ubusambo bwayo. Si jye wahera hahera Bihehe n'amerwe yayo adashira. Bakunzi b'umuyoboro Rugigana Kiyonga Official, nyuma y'uyu mwandiko murakomeza gukurikirana imigani migufi isobanurwa n'umusaza Rugigana Kiyonga. Mugire amahoro, Imana ibarinde. Burya gusaza ni ugusahurwa, kuko iyo tujya ni habi. Nari iyi minsi ndayiyongeza, sigara nyitera inyoni ziguruka. None iraza iranyigabije, iranyiganze yo gapfusha. Cyo rero, kibondo cyanjye, igira hino.